oya guhera mu gihembwe cya kabiri bwo utangira kugenda uzamura ibyo urya deja birikora yego birikora ku buryo wumva ko ukeneye kurya ariko aho naho urya uti ntabwo ari ukuvuga ngo umwana arashaka ngo cya gifanta kinini cya litre point 5 ntabwo umwana akeneye isukari inganira cyangwa indimu ibyumweru 13 14 umuntu aba arangije amezi 3 ubwo first trimester amezi 3 ya mbere umwana yarangiza angana nk'ironje ibaze rero kurira amasahani 2 mu gitondo saa 6 na nijoro uri kurira umwana ukingana n'ironje kuko natabikora azagira ibyago byo kubyara umwana uri munsi y'ibiro 2,500 iyo byaye umwana uri munsi y'ibiro 2,500 deja tuhita tumukonsidera ko afite imirire mibi oya reka nongere mbasuhuze cyane kandi mbifurize ibihe byiza mbifurize amahoro mwese mudukurikira mu bice bitandukanye mudukurikiramo muherereye hari abadukurikira muri mu Rwanda hanze y'u Rwanda mwese ndabasuhuje cyane kandi mbifurije ikaze kuri Rose TV show uyu munsi rero tugiye kongera kugira ikiganiro cyiza tugiye kongera kwakira Leya uraho neza hashize iminsi twaraburanye kandi abantu bo kuri Rose TV show baragukunze wagarutse umeze neza ariko urakomeye namwe mumeze neza natwe turaho urasa neza nk'ibisanzwe namwe nk'ibisanzwe murakoze ariko murakoze namwe ubushize rero twagiranye ikiganiro cyiza cyane cyanakunzwe n'abantu benshi cyane twari turimo turarebera muri rusange twari turimo kurebera hamwe muri rusange ukuntu umuntu ashobora kugabanya ibiro kandi aticishije inzara utanariye ibintu bibishye ibyo rero muradusobanurira nibaze ko hari bishobora kuba biri mu byashimishije abantu bati kumbe ushobora kugabanya ibiro nari ibiryo biryoshye ntanicishije inzara kandi bigakunda rero icyo kiganiro cyabaye cyiza cyane uyu munsi niyo mpamvu nongeye nkagaruka tukunda abagaruka uko ndagaruka ndifuza ko uyu munsi turi buze kuza kuganira rero nanone ku bandi bantu babifuza kugabanya ibiro ariko ubuzima bwabo bwahindutse ku mubyeyi utwite ubundi agabanya ibiro yego ntangire nsubize ku mubyeyi utwite ubundi kugabanya ibiro ntabwo biri rekomande ntabwo tubimugiraho inama ahubwo gusa gutwita ndetse no konsa ubushakashatsi bwerekana ko biri muri bimwe mu bitiza umurindi umubyibuho ukabije cyane cyane muri ibi bihugu byacu biri mu nzira y'amajyambere kubera ko akenshi usanga umubyeyi atwite mu nzira yo gutwita no konsa biyongera ibiro byinshi kandi nyuma yo kubyiyongera nyuma yaho ntibabigabanye ugasanga nk'umuntu yimariye afite nk'ibiro nka 50 yatwita umwana wa mbere akiyongera nk'ibiro nka 20 akageza nka 70 wenda harimo no gutwita no konsa byose akagumaho hanyuma y'imyaka 2 ngahe 3 wenda akaba yakongera gutwita nanone akiyongerera nka bya bindi 20 ubwo bigakomerezaho yego ugasanga umuntu yatangiye ari umukobwa afite ibiro byiza bigendanye n'uburebure bwe nk'uko ubushize twabibonye ariko hamwe mu nzira yo gutwita no kubyara no kongera gutwita no kubyara bigatuma ibiro bigenda bizamuka yego aho rero ntabwo cyane tugira inama ngo umuntu utwite aba ari we wibuka kugabanya ibiro ahubwo rimwe tumugira inama kwiyongera ibiro byagenwe byiza tugendeye ku burebure bwe kuri ya BMI twarebye ubushize noneho nyuma yaho nyuma yo kubyara agatangira urugendo noneho rwo kubigabanya ku buryo azagera igihe cyo kongera gutwita umwana wa kabiri yarasubiye ku biro yahoranye mbere ibyo twita
pregnancy weight, yego, ibiro nyine bya mbere ya pregnancy. ah, niba yarahoranye 50 asubire kuri 50. yego, wenda niba yari muri ya range y'icyatsi atarayirangiza, wenda afite nka metero na 60, ashobora kwiyongeraho gatoya, wenda akagera ku biro 55, 60, ariko still akaguma muri ntuza y'icyatsi, ku buryo nubwo wiyongereye ariko ukiyongera ibiro biri mu rugero rwiza. Noneho ku buryo niwongera gutwita, uzatwita n'ubundi uri ahantu heza, bikongera bikazamuka gutyo gutyo. Ariko ikibazo tugira n'ibibazo akenshi tubona mu ba mama, cyane cyane bageze mu myaka ya za menopause, ni iki nibubaza akavuga ati njye nari muto cyane, ni numbone mfite 100, byagenze bite, nabyaye wa mbere mfite 50, ndangiza kumubyara mfite 60 wenda na 5, tuwa kabiri kera wenda babyaraga na benshi, tuwa kabiri mubyara mfite 80, wa gatatu 90, tuwa nyuma namubyaye mfite 100. Ukumva nyine ni urugendo rwatumye bigenda bizamuka. Icyo dushishikariza abantu rero ni iki, nuko nyuma yo gutwita no kubyara tangira urugendo rwo kugabanya ibiro, ugabanye, uzasubire gutwita warasubiye kuri bya biro byiza, nanone byongera bizamuka. Ariko muri uko kuzamuka nabwo harimo ibyiciro. Umuntu wari ufite underweight, wari ufite ibiro bikeya mbere yuko atwita, ubwo umuntu utazi aho aherereye biramusaba ko asubira kureba cya kiganiro, cyangwa tubimwibutsemo gato. Ntacyo, dukurikije uburebure bwawe n'ibiro byawe nibyo bikwereka ahantu uherereye. Iyo kugira ngo ubone body mass index yawe, ubwo kugira ngo ubone ubucucike bw'ibiro byawe, ufata ibiro byawe ukagabanya uburebure bwawe okare, uburebure buri okare, ufata ibiro mu biro, wenda ufite ibiro 60, ugabanye uburebure bwawe metero na 62, ubwo ni metero 1.62, ukubye 1.62. uwo mubare wo hasi iyo umaze kuwubona, ufata bya biro byawe ukagabanya wa mubare wabonye, ugahita ubona aho uherereye. Wa muntu ufite ibiro bikeya rero, n'ufite munsi ya 18.5 azaba ari mu mutuku. Umutuku wo hasi aba ari underweight. Iyo uri underweight rero ugomba byibura kwiyongera ibiro hagati ya 12 kugera ku biro 18 mu gihe watwite, mu rugendo rwose rwo gutwita. Ugomba kwiyongera hagati y'ibiro 12 n'ibiro 18. Kubera iki bo bagomba kwiyongera ibiro byinshi? Abo nibo biyongera byinshi. Paraporo y'abandi, abandi turagenda tumanuka. Ni ibiro biri recommended. Abari underweight azaba afite ibiro bikeya nawe ubwe bitari bikwiriye. Sometimes bikaba bishobora gutuma iyo atiyongera ibiro bihagije yabyara umwana nawe ufite ibiro bikeya, cyangwa se yabyara umwana wagize imirire mibi akiri mu nda, kuko umubiri wabanje kwita kuri mama ufite ibiro bikeya. Rero niyo mpamvu we azashyiramo imbaraga, akagerageza kurya inshuro nyinshi ku munsi, akagerageza kurya indyo yuzuye, nyine akita cyane ku byo ari kurya, kandi akarya byinshi. Wenda akaba atabirira rimwe, ariko inshuro arya zikiyongera, kuko natabikora azagira ibyago byo kubyara umwana uri munsi y'ibiro 2,500. Iyo ubyaye umwana uri munsi y'ibiro 2,500, deja tuhita tumukonsidera ko afite imirire mibi. Urumva nari nzi ko hari umuntu uvukana imirire mibi, ariko nyine yarayigize akiri mu nda cyane. Imirire mibi ya mbere ihera mu nda, umwana akavukana imirire mibi, kandi ubwo deja no mu bwonko byagezemo. ntabwo yabonye intungamubiri zihagije zo kugira ngo ubwonko serire zayo zikore neza n'ibiki. Umwana ashobora kugira imirire mibi akiri mu nda.
urumva ko umuntu ufite ibiro bikeya cyane agomba kuziyongera ibiro byinshi. Noneho ufashe wa mubare wa BMI ukabona hagati ya 18 n'ibice 5 kugera kuri 24 n'ibice 9, wowe uri mu cyatsi. Iyo uri mu cyatsi rero ugomba kwiyongera hagati y'ibiro 11 n'ibiro 15 n'ibice 9. ubwo urumva ko bimanutseho gatoya. uwo n'uwari ufite ibiro n'ubundi bisanzwe byiza. Agomba kwiyongera hagati y'ibiro 11 na 300 kugeza ku biro 15 na 900. Urumva wari underweight amurushaho hafi ibiro bigeza muri nko muri 3. kuko we agomba kugera ku 18. Kuko we agomba byibura kuzamura kugeza kuri ibyo biro. Ariko abenshi uzasanga biyongera ibiro birenze aho ngaho. Wenda dufate abenshi tugereranyije bimariya bari mu biro byiza. Ku mwana wa mbere abenshi baba bakiri mu biro byiza, ariko ushobora gusanga umuntu yiyongera ibiro 20, 25, hari n'abagereza muri 30. Rero ugasanga bya biro kuko wiyongereye byinshi cyane bizakugora mu kubikuraho muri rwa rugendo rwo kubikuraho. Noneho abari muri overweight, abari muri overweight ni abahera kuri 25 kugera kuri 29 n'ibice 9. Abo ni babandi bari mu muhondo bamaze kurenga icyatsi, bageze mu biro bimaze gutangira kuba byinshi. Bo bagomba kwiyongera hagati y'ibiro 6 na 900, maximum bakwiyongera 11 na 300. Ubwo ni hagati hafi ya 7 na 11. Urumva bigabanutseho gatoya ugereranyije na babandi bagezaga kuri 15. Impamvu bo bari bafite n'ubundi ibiro birenze. Niyo mpamvu hari bigabanukaho kugira ngo na rwa rugendo rwo kuzabigabanya bizorohe. Ikindi abari muri obesite mbona babonye BMI yabo iri hejuru ya 30. Abo ni abari mu mutuku noneho wo hejuru, apana wa wundi wo munsi. Abafite umubyibuho ukabije bo noneho bagomba kwiyongera hagati y'ibiro 5 n'ibiro 9 gusa mu gihe twita muri ariya mezi yose 9. mu rugamba. Kubera ko afite kuko iyo umuntu atwite hari ibintu byiyongera. Harimo ibiro by'umwana bishobora kuva hagati ya 3 na 4, hari amaraso yiyongera, hari amabere yiyongera size, izindi fluids cyangwa sandi mazi yo mu mubiri nayo ariyongera. Ndetse ariko hari ntuza ibyo twakwita nka energy store, hari iby'umubiri ubika uteganya ko uzabikuramo nk'amashereka mu gihe cya mbere n'iki. Iyo rero wa muntu wari ufite ibiro byinshi we si ngombwa cyane kwiyongera ibyo bya energy bizakurwamo, bizafashwa mu gukora kw'amashereka n'ibindi, cyangwa se bizashyiraho ibinure hasi ku nda n'iki byose, kuko deja arabisanga arabifite. Rero kandi uko umuntu yiyongera ibiro byinshi iyo ari no muri obesite niko na complication zo kubyara ziyongera. Kubyara mu nzira voie basse birushaho kugorana, bigendana n'amakomplikasiyo menshi, gukira biragora. Nk'iyo bamukoreye cesarienne kugira ngo intuza zizongere zisubirane ziteranye, harimo kushe z'ibinure nini bizagorana. Niyo mpamvu ni byiza ko umuntu ufite ibiro byinshi cyane yagakwiriye kwiyongera ibiro biri mu rugero. Ariko ibi biro ni bireba umuntu utwite umwana umwe. Ni umwana umwe. Umwana umwe. Uko abana baba 2, 3 ibiro bigenda kwiyongera. Ni ukuvuga n'ibyo basabwa bigenda byiyongera. N'intungamubiri usabwa. Urumva niba utwite umwana umwe undi akaba atwite 2, ntago muri kugaburira abantu batandukanye. Muri kugaburira abantu batandukanye. Ariko ntago bivuze ngo urire abantu 3.
hari ukuntu nyine twumva iyo umuntu atwite ngo ukwiriye kurira abantu babiri ugatangira umunsi wabimenyeho kandi wenda umwana akingana n'akantu gato cyane dufate nk'urugero kugera ku byumweru nka 13 umwana bangana nk'ironji cyangwa indimu ibyumweru 13 14 umuntu aba arangije amezi 3 ubwo first trimester amezi 3 ya mbere umwana yarangiza angana nk'ironji ibaze rero kurira amasahani 2 mu gitondo saa 6 na nijoro uri kurira umwana ukingana n'ironji cyangwa n'indimu niyo mpamvu tugira abantu inama ngo mu gihembwe cya mbere yego si igihe cyo kwiyongera ibiro ubundi muri ariya mezi 3 kuko intungamubiri umwana aba akeneye akenshi nizo twita micronutrients ni za zindi imyunyungugu amavitamine ntabwo byo ari muri quantité yego y'ubwinshi ubundi umuntu ashobora kwiyongera yiyongereye ntakwiriye kurenza ibiro 2 bitatu maximum yo hejuru 3 byinshi cyane muri ariya mezi 3 ya mbere 3 ya mbere keretse wa wundi uri underweight yego ariko ubwo dufashitiye kuba ari normal n'abandi ntabwo akwiriye kurenza ibiro 2 3 iyo urya indyo yuzuye ihagije ihindagurika ukaba wafatana na za prenatal bya binini batanga kwa muganga deja intungamubiri umwana akeneye arazibona abangana nk'agashyimbo yego abakiri akantu gato cyane guhita utangira rero niba waryaga umugati umwe ugahita urya 3 ukarenzamo ufitemo undi muntu ugomba kugaburira bizatuma uzajya kugera igihe cyo kurya noneho kuko uko umuntu agenda azamuka ibihembwe umubiri ubwawe yego Imana yawuremye uburyo buri programme utangira kugusaba kurya yego ubwo tubonye mu gihembwe cya mbere mu gihembwe cya kabiri nibwo umuntu atangira gushaka kurya cyane kuko umwana noneho aba atangiye gukura nibwo umuntu ashobora gutangira kurya hari nk'abagira ibibazo mu gihembwe cya mbere bigatuma ibiro bigabanuka nko kuruka ibyo twita morning sickness kuruka isesemi kunanirwa kurya niyo impamvu tutazavuga ngo ni ikibazo nuko n'ubundi umwana ibintu akenera biracyari bikeya ntabwo umwana azagira igwingira ngo nuko umuntu atariye cyane umwana aracyari muri stage zikiri zidasaba ibintu umubiri cyakora ushobora kumukamuramo utwo tunungamubiri ukaduha umwana utwo akeneye ariko umwana ntabwo wagira society none umwana wanjye arapfuye kandi akingana kwa kundi noneho mu gihembwe cya kabiri nibwo umuntu ashobora gutangira kurya no kwiyongera bya biro twagiye tuvuga bukeya n'urugendo mu gihembwe cya gatatu noneho umwana nibwo we ashyiraho ibiro yego mu cya kabiri abakura nibyo yego ariko mu gihembwe cya gatatu ubwo icya kabiri ni uguhera ku mezi 3 iyo uyarangije kugera ku mezi 6 yego none uguhera rero ku mezi 6 kuzamura kugeza ku 9 umwana we nibwo yiyongera ibiro ni ukuvuga rero niho umuntu yemerewe kuba yarya byinshi oya guhera mu gihembwe cya kabiri bwo utangira kugenda uzamura ibyo urya deja birikora yego birikora ku buryo wumva ko ukeneye kurya ariko aho naho urya uti ntabwo ari ukuvuga ngo umwana arashaka ngo cya gifanta kinini cya litre .5 ntabwo umwana akeneye isukari inganira excuse kuba rero ushaka kurya kugira ngo bya biro twabonye ugomba kwiyongera bitazarenga nuko uba ufungutse amaso mu byo uhita murya nabwo wimera nk'umuntu ufunze amaso ngo kuko ntwite uhita uvuga ngo ukunda twite mu gitondo ushireho shokora urenzeho bleu blanc wongereho n'ubuki ukore kushe 3
ntabwo umwana ntajya ibyo bintu nta kintu abikeneyemo ahubwo wenda gushyiraho avoka uzabonamo folic acid nziza ifasha mu mikurire y'ubwonko bw'umwana ndetse no mu kwifunga kwa spinal cord birinde ko umwana ashobora kugira ibibari ndetse no kugira ibyo twita spinal bifida igihe iriya spinal cord kiriya kintu gica mu mugongo kitifunze neza. Hari intungamubiri z'ingenzi cyane iyo umuntu azibuze atwite bishobora kugira ingaruka ku mwana ku buryo umwana ashobora kuvuka afite ibyo bibari wa mugani cyangwa icyo spinal bifida kubera hari intungamubiri yabuze. Reka tuze kubivuga wenda nyuma ariko ubwo twari turi kugereranya ababyeyi babiri bombi barariye ariko umwe ariye ibintu bidafitiye akamaro umwana even nawe undi ariye ibifitiye akamaro umwana ndetse nawe. Umwe ubwo ni mu gitondo ariye fruit ariye wenda n'uwo mugati niba wushaka ashyizemo avoka undi ariye porridge akikoresheje amata ariko ku rundi ruhande hari uwiririye bya bindi twavuze afate nyine ugasanga umuntu ariye nabi. Ushobora kurya ugahaga ariko ukarya ibintu birimo intungamubiri bitari buprovoke bya biro biza bikabije. Kimwe na saa sita na nimugoroba ese uri mu kazi uhitamo iki kundi wumva ushaka kuryagagura hagati mu munsi guhitamo iki. Niba ushaka kutaziyongera ibiro byinshi menya ngo mpitamo iki uva y'iki ngiki. Hari n'igihe umuntu atwarira ikintu nibyo bibaho ariko nubwo utwariye icyo kintu niba utwariye ikintu ubona ko gishobora kukugiraho ingaruka ushobora kugifata ariko menya quantité ugifatamo. Uri ufasheho gatoya ukumva sava kugira ngo byibuze umutima utuze ariko nawe wihita umera nka icyo ndi gushinga hagati ni ugusa nk'ubyirengagije ko nyuma yo gutwita no kubyara hari ubundi buzima bugomba gukomeza. kandi the more wiyongera ibiro byinshi niko kuzabikuraho bizakugora kandi ugasanga rimwe na rimwe nta hantu bizahurira n'umwana. Niyo mpamvu tugomba kujyanamo n'ubwenge. Wabwa nicyo kintu kimwe nari nkibajije cy'ukuntu akenshi iyo umuntu atwite buri mwanya abenshi nabonye abafite ituntu ashaka kurya atiyo ngize inzara mutamera nk'umusazi ariko wa mugani akwiye mbese kwita kuri ibyo bintu. Yego hari n'abamera nk'abasazi agize inzara bitewe n'uko arya. Ugasa umuntu urya ibintu by'isukari nyinshi iyo isukari ye igeze mu mubiri ari nyinshi izazamura umubiri urayisensinga kumva ko yabaye nyinshi noneho ukajya kuyimanura vuba. Uhita uvuga ati twagize isukari nyinshi ugahita usekreta umusemburo ujya kuyimanura. Iyo uyimanuye rero uhita uyimanura cyane. Iyo igiye hasi cyane uhita wumva ushonje cyane kubera iki wari wafashe ibintu by'isukari nyinshi kurbi irazamuka nirangiza ize kongera ihita ishita cyane nishita uzahita wumva utaye equilibre. Ariko umuntu wariye ibintu bisanzwe isukari yizazamuka mu buryo bworoshye ku buryo umubiri utazakenera kuyimanurana imbaraga ngo ahita agwamo munsi. Uzasanga bene nk'uwo wumva isukari nyinshi ahita afata n'ubundi kintu kirimo isukari nyinshi agahita agotomera noneho akumva aragize ariko mu kanya gato akaza kongera hagati mu munsi nabwo umenye ibyo urya. Ushobora kunywa nk'igikombe cy'amata kizaguha calcium zafasha mu gukomera kw'amagufwa y'umwana iguhe
amaproteine, ibyubaka umubiri, bizafasha mu kubaka umubiri k'umwana, ndetse nawe uzatandukana na wa wundi ufashe iby'isukari. Ushobora kurya pome, ushobora kurya umwembe, ushobora kurya cyane nk'abantu badashaka kwiyongera ibiro cyane, hagati mu munsi ashobora gufata fruits, ushobora gufata nuts, ubunyobwa, macadamia, cashew nuts, biriya nabyo wumva uhaze kandi nabyo ntibizamura isukari cyane mu mubiri. Hari ibintu byinshi byiza ushobora gukoresha. Ushobora kwitwaza agateremusi kawe karimo igikoma, kirimo amafu avanze, uzaba uri safe kurutaho. Mbega ibyo urya bikontorora, uvuga ati iki n'iki n'iki n'iki. Ibyo uzi biteza ibibazo ugerageze kubigabanya. Ntugire muri ntuza yawe ngo ugire twa tunuza twa shokora dutandatu, uzaturya ukamare ufate n'akanya. Ariko nutabyiyegereza ahantu hose ubonye, bizagabanya ya ntuza, ahubwo wiyegere ushyire hafi yawe ibintu biri healthy. Nuba mu ishakoshi yawe wifitemo pome ebyiri, bizagorana kujya gutekereza shokora. Ariko muri tiriwari yawe nuba ufitemo shokora, niyo uzarya. Niba ufitemo akanuza k'ubunyobwa cyangwa ka sezame cyangwa kaki, nibyo uzarya. Kuko watwite, ariko mu mutwe urashaka ubuzima bwiza, ushaka kwiyongera bya biro twabonye byemewe, biri ngombwa, bitari ukwiyongera mu kaduruvayo. Ndibaza ko tubabarije iby'ingenzi byo kugira ngo babashe kumenya, kuko njyewe abo nahuye nabo kenshi nabo ngabo baryakagura buri mwanya, avuga ngo iyo umuntu atwite aba afite inzara itabaho. Ubwo icyo ngira ngo ngiye nkuyemo gikomeye cyane ni ukuyegura shonje, ariko menya ibyo uri murarya ibiki. Ikindi twakongeraho, umuntu utwite ni byiza ko akora imyitozo ngororamubiri yoroheje. Hari ukuntu umuntu ahita avuga ngo ndatwite, n'akagendo ko kuva mu rugo wenda ugera ku muhanda akagahita kavaho. Oya, kugenda biremewe, koga biremewe. Utwo dusiporo ukora cyane cyane nka babandi bari bafite ibiro byinshi kandi abona n'ubundi biri kuzamuka mu buryo butari bwiza, ni byiza ko ushyiramo imyitozo ngororamubiri yoroshye ushoboye. Ibyo bizatuma amaraso atembera neza, imikaya yawe ikomera, misikire, bikazanakorohereza kubyara neza, gukira vuba. Ntuza siporo ni nziza, bikakurinda kubyimba ibirenge, kuko amaraso aratembera n'amazi biri mu mubiri bitembere. Ariko nuguma wicaye, kuzakira bizagorana. Ibirenge bibyimbe iki. Ese buriya bari abantu tubona kurira ku umuntu aba atwite akabyimba ibirenge, biba byatewe n'ibyo ngibyo? Hari bimwe bishobora guterwa na pozisiyo umuntu afata. First bishobora guterwa nuko ufite ibiro byinshi, noneho kuko sayizi yo hejuru iba yabaye nini cyane, bigatsikamira ntuza yo hasi, pariti yo hasi, noneho bigatuma amaraso adatembera neza. Iyo amaraso adatembera neza, hari izindi fluids, hari ayandi mazi yo mu mubiri yireka ku bice byo hasi. Ikizaba bikwerekana uko mu gitondo bibyuka byabyimbutse. Bibyuka bitakibyimbye, kuko umuntu yaryamye amera gutya, ararambuka, biragabanuka. Ubwo nabi bafite ibiro byinshi cyane. Ariko hari n'abantu nyine baba ariko bateye nyine usanga ibirenge byabo bibyimba mu buryo bworoshye. Buriya abantu baratandukana, na komplikasiyo zo mu gutwita zishobora gutandukana, ariko hari uburyo ushobora kubirwanyamo. Kora iyo myitozo, gabanya kwicara cyane. Niba ushoboye kuba hari akantu wabona wazamuriraho amaguru. Ubwo twari turi ku myitozo ngororamubiri, izabafasha kutiyongera ibiro byinshi, bya bindi wariye ariko biri extra umwana yamaze gukuramo ibye. Umubiri uzafata ku binure, utwikeho gakeya, bikurinde kuzamura ibiro mu buryo bugize. Ikindi, umuntu anywa amazi, ariko anywe n'ibindi
arya imboga ariko arye n'ibitera imbaraga, arye n'ibyubaka umubiri. Amavuta si ngombwa cyane ngo urye ibintu byose birimo amavuta menshi ku meza, ibintu byose biteguye bibe bikaranze, bifiritije. Utwo tuntu ugenda ugabanya, ya sukari wagombaga gushyira mu cyayi cyangwa mu gikoma ukayigabanya, still nta kintu bizangiza ku mwana. yego, kandi wowe bizagufasha mu gutuma bya biro byawe uzamura ibiro bimeze neza. yego. Rero nayo ndimo nibaza niba wenda umubyeyi adashaka kuvuga ngo ahangaha singiye kwikunda kugira ngo ndinganize ibiro byanjye, ariko wenda umwana nyine we aze ari ku mwanya wa kabiri, bikamera nk'aho umwana wamwirengagije. Oya, ntago umuntu wiyongereye bya biro twabonye bivuze ngo umwana yabonye ibihagije. Kandi harimo ibintu twagiye tuvuga n'ubundi umwana adakeneye. Yego, umwana ntabwo akeneye ayo mavuta menshi y'umurengera, umwana ntabwo akeneye ayo masukari menshi y'umurengera. Nyine hari ibintu dukora mu gihe dutwite, ariko n'ubundi umwana nta kindi kintu bigiye kumufasha. yego. Cyakora hari n'iby'ingenzi umwana akeneye. Yego. kandi ibyo turaza gusanga n'ubundi biri ahubwo muri bya bindi abantu bashobora kuvuga ngo ni ibya regime. Ni ibya regime. Dufate urugero, hari intungamubiri z'ingenzi umugore aba akeneye mu gihe atwite. Hari iyo bita folic acid twakomojeho mbere, ituma ibintu by'ubwonko n'urutirigongo bigenda neza. Ishobora kuva muri epinari, ikava muri avoka, ishobora kuva mu magi, ishobora kuva mu maronji. Yego, cyane cyane mu bintu bigendanye n'imboga. Yego, imboga z'icyatsi na za dodo ishobora kuboneka, na za borokori, na za borokori. Yego. Hakaba undi munyungugu bita fer, ubutare. yego, ubutare bwo buzafasha mu kongera amaraso ku mugore utwite. Yo bwo bushobora gukomoka ku nyama zitukura, ku mafi, ku nkoko, ndetse n'ibishyimbo cyane cyane bitukura, n'amashaza ashobora kubonekamo gakeya, na epinari, cyane cyane ibintu nk'ibyo ngibyo. Urumva kuba warya inyama si ikibazo, kuba warya inkoko si ikibazo, n'amafi, ariko se bitetse bite? Nabyo nyine ku muntu ushaka kumenteyininga ibiro bye, kwiyongera ibiro bye neza, menya ngo nabyo nabitetse gute, kubiteka nte, biteke mu buryo buri simple, birinda amavuta menshi. nimba ari iyo nkoko cyangwa ari ifi cyangwa ari iyo nyama itukura, mbese simbishyiramo amavuta menshi. Ariko ubwo bizaterwa nanone n'ikigero uriho. Ubwo turi kuvuga ku bari normal n'abazamutse. Bibaye byiza ushobora kubirya bitogosheje cyangwa byokeje, wanabifiritiza wenda niba ari byo ushobora, ariko mbega ibindi buri bubiryane nabyo byo biraba bitetse bite. Ese iyo fi wayikawushije ariko ushyizeho n'ibirayi bifiritije, ushyizeho n'amashaza ameze arimo amavuta menshi. Byose icyo tubashishikariza ni ukugira ngo umuntu akore ibintu ariko akangutse. Yego. Wa mwana azabona za ntungamubiri. Hari izindi ntungamubiri nka za kalisiyumu zikomeza amagufwa, twabonye zishobora kuboneka mu mata, zishobora kuboneka mu bikomoka kuri soya. Harimo intuza zigiye zitandukanye, ariko ibyo byose murumva ni bya biryo n'ubundi dusanzwe turya. Iyo urya indyo yuzuye irimo ibyubaka umubiri, ibyubaka umubiri harimo ibikomoka ku matungo n'ibikomoka ku bimera. Yego. Ku matungo ni za fi, inyama, indagara. Niba utabona ifi uvuga ngo simbona amafaranga y'ifi, gura indagara. Yego. Uzabonamo intungamubiri wari ukeneye mu ifi. Yego. Niba utabona inkoko, ry'igi. Biri simple. Indyo yuzuye twese dushobora kuyibona iyo wabyitayeho. Hari ndetse n'ibikomoka ku bimera, amashaza, ibishyimbo, ubunyobwa ndetse na soya. Ni ibyubaka umubiri bikomoka ku bimera. Yego.
nabyo utabonye bya bindi ushobora kubifata kuri ibyo ngibyo. Ikindi hari ibitera imbaraga, byo turabizi tumaze kubimenya. Imyumbati, ibijumba, byose umuceri, twabirya ndetse n'ibirinda indwara, imboga n'imbuto. Imboga si dodo gusa, imbuto si imineke gusa. Siko ari abantu bazi ko imboga ari dodo gusa. Imboga ni ubwoko bwose bw'imboga, amakaroti, inyanya, ibitunguru, poivron, chou-fleur, brocoli, courgette, ibibiringanya byose, amashu y'umutuku, y'umweru, izo zose ni imboga. Sukuma wiki byose urya. N'isombe. Yego. Ariyo n'isombe barirwa mu mboga. Ni imboga. Nuko nyine hari igihe tujya dukabya tugashyiramo ibintu by'umurengera, tugashyiramo ubunyobwa, ibiro 2 by'ubunyobwa, ibiro 3 by'imifupa, tugasanga ifite igikushe nyine inyuma kiriya. Twakagombye se kwigira gute kugira ngo ibe ari nziza? Ku muntu utwita kakaya cyangwa uri kugira ibiro, apana wenda n'utwita n'undi wo mu buzima busanzwe, ariko utarushaka kongera ibiro. Niba ushaka gushyiramo inyama, nuko bari bumwite bati ikinono nicyo kiryo. Ntabwo njya nagishyiramo, ariko ushobora gushyiramo inyama zisanzwe. Niba utashaka ko zishwanyuka ukazishyiramo nyuma. Yego. Kundi bama yatangiye gushya ku buryo ziri buze zimeze neza, ariko ukirinda nyine ya mavuta menshi. Hari ibyo bajya bashyiramo bifitemo amavuta menshi, kandi n'ubunyobwa bufitemo amavuta. Bashyizemo n'amamesa, ukongeramo n'agacupa k'amamesa. Urumva nyine ni ntuzanye uri kuyikonsantaramo ibintu byinshi kandi bitari ngombwa. Ariko niyo ushyiramo tungurusumu nyinshi tugeze mu guteka, n'ibitunguru byinshi na za poivron nyinshi, bizaryoha utarinze gushyiramo ibyo bintu byinshi cyane. Ushyiremo ubunyobwa, ushyiremo izo nyama zawe, hari abashyiramo amafi, utiriwe urundamo ibindi bintu byinshi. Uzabidutekera, nzabereka ubutaha bwo tuzabitekana. Ariko uzi ko ari ibyo. Nta kibazo. Rero tubaye tumushimiye. Ntabwo nyaniga, ntabwo ugiteka. Ndagerageza. Uzajya undikita, uzaba undi iruhande, hanyuma uzajya undikita ubundi bikore. Ngenda bikunda. None se Leya, turimo wenda twerekeza no ku musozi w'ikiganiro cyacu. Tumaze kumva mu by'ukuri yuko umubyeyi utwite ntabwo yemerewe kugabanya, ntabwo yemerewe kuvuga ngo ngiye kuri regime y'ibiki n'ibiki n'ibiki. Oya, ntabwo umubyeyi abyemerewe, ahubwo hari ibiro yemerewe ko bitewe n'ibiro afite hari ibyo akwiriye kongera mu gihe atwite. Kandi wabidusobanuriye neza, ndibaza yuko umuntu wakuri iki kiganiro ibyo yabyumvise neza. Noneho umubyeyi wamaze kubyara, urimo konsa, uwe biba bimeze gute kugira ngo nyine ibyo biro bye noneho wenda yaritwararitse mu gihe mu gihe yari atwite, ariko noneho yamaze kubyara, akeneye konsa, akeneye sinzi nimba ari bw'umuntu akeneye ibintu byinshi cyane noneho byo kunywa no kurya kugira ngo abone amashereka. Yego. Kimwe rero nk'uko twabonye abatwite, tuzajya turebera nko ku bantu bari mu bihugu byateye imbere. Yego. Hari igihe ubona ko umuntu aratwite ariko ukabona n'inda yaje, kandi akabyara umwana ufite ibiro byiza biri healthy, kandi ahandi hose ubona nta kibazo, ameze neza cyane. Biriya ni byerekana ko birashoboka. First birashoboka. Yego. Second, mu konsa rero nabwo umuntu yagerageza gukurikiza nk'ibi twavuze. Iyo wabikoze ukabona ko bireshisa mu gihe cyo gutwita, ni kimwe no mu konsa. Konsa cyakora aho habamo mite nyinshi, habamo amakuru menshi atariyo. Ntabwo wemerewe kurya ibi, ntabwo wemerewe kurya ibi, ntabwo wemerewe kurya ibi, wemerewe kurya ibi n'ibi gusa. Harimo ariko muri makeya naho menya ibyurya. Nkuko twabonye ko mu gihe cyo gutwita hari ibyo umwana aba adakeneye ari mu nda, niko hari n'ibyo adakeneye mu ikorwa ry'amashereka.
nabwo menya ngo ibyo urya ni ibiki, kagasiporo kazemo, ufata indyo yuzuye, hagati mu munsi nukenera kurya urafata iki, si ngombwa ngo uranywesha ijaga y'igikoma ushyiremo ibiyiko 3 binini by'isukari. Mu gikoma nibyo, ariko isukari ushyiramo irangana ite, ese koko ubinyweye wumva hari ubikeneye. Hari mite nakubwiraga mu Rwanda bakubwira ngo ubu uri ko umwana amaze konka unywe igikoma, uri ko umwana amaze konka unywa igikoma, kandi ugasanga umwana yonse nk'inshuro 10-12 ku munsi, ugasanga umuntu na nijoro yonsa umwana igiteremusi y'igikoma. Yego. Kandi ntago konsa bigejeje kuri urwo rugero. Ikizabikwereka kuri kurenza ibyo wari ukeneye mu ikorwa ry'amashereka, uzatangira kwiyongera ibiro. Kandi ubundi konsa ubwabyo byagakwiye gufasha umuntu gutangira kugabanya ibiro. Oya, hari ibiro twabonye byiyongera nka stock. Yego, izakorwamo umwana, izakorwamo ibigendanye n'amashereka n'ibindi n'ibyo ngibyo. Iyo rero ubona mu konsa ugenda wiyongera ibiro byinshi, bigenda bizamuka, menya ngo hari ikibazo mu mirire yawe. Nibyo uri gufata ibyo bivamo amashereka y'umwana, ariko biri kurenza ibyo ukeneye. N'ubundi umuntu abyibuha iyo yinjiza ibirenze ibyo akeneye. Niba uri konsa ukabona yongera 2, ejo bibaye 3, ubundi bibaye 5, bibaye 10, ni ukuvuga ngo uri gufata ibirengeje. Gabanyaho gatoya. Mu icyo gikoma mu kanya ukanyuze ku gikombe cy'amazi. Saa sita urye bisanzwe, ibiryo bisanzwe. Indyo ihinduka, si igitoki n'isombe gusa. Kandi n'ibyo ababyeyi babaha, bamwe bakanabirya ku ngufu, n'abandi bantu ati nibyo bivamo amashereka, nibyo bigira ya sombe yawe uburyo wayitetse still birakonda. Indyo ihinduka, urya ibirayi, urye bisanzwe. Hari uwo nakira arambwira ati amashereka yarabuze, kubera iki urarya, ati byangeza aha, igitoki n'isombe itarimo ubunyobwa simbishobora, simbitorera, mbirya nyine ku mbaraga kuko bambwiye ko ari byo bizamura amashereka, ariko simbishobora. Ni amakuru atuzuye. Ubunyobwa nta kintu butwara umwana, kuko bizaca mu igogora, ntago buzahita bugenda direct mu mashereka. Bizaca mu igogora, umubiri ukuramo intungamubiri zijye mu mubiri, umubiri ujye kongera gukora amashereka. Niyo mpamvu umwana ntago azarya akantu ati akuyemo gutya. Rero ibyo ushobora kurya bihindagurika, ya ndyo yuzuye twavuze, ikagwa amashereka nta kibazo. Ariko nyine nabyo nkuko twavuze, ni ibiki ndya, fungura amaso urebe ngo ni ibiki ndya quantity ingana gute. Ese iyo ugabanyijeho koko ntunywere mu ijage ukanywera mu gikombe kinini, koko hari ikintu gihinduka. Ibintu ndi kuvuga bibaho. Yego. Ngenda ndabaza rwose. Iyo ugabanyijeho gatoya ubona hari icyahindutse. Hari n'igihe twumva ngo kugira ngo umenye ko ufite amashereka nuko ari kwikama ameneka, ntabwo ari ikimenyetso. Ntabwo abantu bose bagira amashereka yikama. Hari uzagira ayikama, ariko hari n'uwo ibere rye riba rimeze ukuntu rifunga ku buryo adahita ameneka. Ngo nose ngiye ngo ko mwonsa ngo ariko amashereka ntiyikame, ariko uronsa umwana mpaka igihe akikuraho, agatura umubi, agasinzira, umwana akiyongera ibiro. Nicyo kimenyetso cya mbere cyerekana ko umwana ahaga, yiyongera ibiro. Urimo kumubona nyine uko umujyana kumukingiza usanga ibyo yari afite ku kwezi n'igice atari byo afite ku mezi 2 n'igice, atari byo afite ku mezi 3 n'igice. Bivuze ngo iki, umwana arahaga. Ikindi yivana ku ibere. Umwana ariko utava ku ibere, ubwo iki cyaba ari ikindi kiganiro. Ibimenyetso byerekana umwana uhaga n'umwana udahaga, ariko ndabarangira aho bajya kubireba ubundi. Ariko mu
konsa nabwo ni urugendo umuntu ashobora gutangira bya biro yiyongereye atwite deje iyo ukibyara havaho nka 5 ako kanya ukiri ku gitanda ukiva ku gatanda ko kwa muganga buriya ushoboye guhagarara bakagushyira ku munzani cyangwa ugiye gutaha bakagushyira ku munzani usanga warataye ibiro hafi ya 5-6 harimo iby'umwana harimo ariya mazi umwana barimo harimo placenta harimo ibintu byinshi biba byavuyemo ibiro 5-6 bihita bigenda ako kanya. Ni ukuvuga rero biroroshye wa mugani ko umuntu yahita akomerezaho ugahita ufatiraho. Si ukuvuga ngo ni ugufatiraho ngo ngiye muri regime rya neza bisanzwe unywa amazi noneho umunsi numara gukira utangira ugera ukora akamarshe. Hari nk'abamama babyara par césarienne akamara imyaka 2 atanagikora urugendo rw'iminota 5 ngo narabazwe. Nibyo biratinda mu gukira ariko ntago ari byo gutinda byo kuvuga ngo ni imyaka n'amezi 6 yose irinde gukora siporo zibonanye. Ariko akamarshe nk'abantu babahanze bazatubwire bomba mara kubyara nyuma y'amasaha 8 bakakubwira iti haguruka genda unama akimara kubyara amasaha 8. Wow. Ubundi bakabahereza ibyumweru 8 byo kwirinda gukora activite zivunanye ariko nyuma y'ibyumweru 8 amezi 2 ushobora gutangira akamarshe utuntu tworoshye. Ibyo bizakurinda kuzava mu rugo amavi yarafatanye kubera kutagenda. Ni cyara abantu benshi bagira izo complication ku kiriri akakimaraho amezi 3-4 yabyuka kuko aba mu cyumba muri salo kuko ntajya akora akantu koroshye gatuma n'ingingo zigira gatuma na muscle zongera kurambuka ugasanga nyine yavanyemo indwara z'amavi n'ibindi. Rero ni byiza ko tubungabunga abana twite ndetse tunonsa ariko tutiyibagiwe kuko biri muri kimwe gitiza umurindi umubyibuho ukabije. Mwabyumvise nibyo kibyo. Ubutumwa bwihariye wabagenera ari umugore utwite aka kanya urimo kudukurikira udukurikiye kino kiganiro cyangwa se umugore urimo konsa ufite ubwoba bwo kongera ibiro cyangwa se utanabyitayeho kuko abo nabo barahari uvuga ati reka nirire aho ngabo bo barahari benshi ati reka nirire reka nkore ibyo nshaka byose kugira ngo nyuma y'imyaka 2 maze konsa nindangiza konsa nzatangira regime nkore siporo. Oya ntabwo ari byo. Inama njye nabagira ni ukwita ku buzima hakiri kare umuntu akiri muzima ukiri muto kuko uko umuntu asaza niko bigenda bimugora yaba gutakaza ibiro ikindi kandi niko indwara zirushaho kukwegera. Gusa ubu ngubu abantu basigaye banarwara bidasabye ko baba bakuru cyane. Hari nk'umumama nakiriye arambwira ngo kuko ntakundaga igikoma kandi narindi kuri pressure yo kukinywa nashyiragamo utuyiko 5-6 tw'isukari kugira ngo mbashe kukimira. Noneho akajya anywa nk'ibikombe like nk'icumi ku munsi. Ibyo kubera nyine yaronsaga afite ya miti ivuga ngo buri uko umaze konsa ugomba kunywa igikombe cy'igikoma kandi noneho igikoma ntagikunda. Tumwe turanywa rutuku y'amasaka nibyo koko harabizanira amashereka ariko hari ucyanga kubera kucyanga na stress yumva bimuteye kuba agiye kukinywa ubwabyo bigakupa amashereka. Noneho yarambwiye ati ngiye nashyiragamo utwiko 5-6 kugira ngo nshobore kukinywa. Yaje umwana afite amezi 8 yarwaye diabete. Icyo twababwira rero ni uko mu myifatire yacu ntabwo ari garanti ko idashobora guteza ibindi bibazo. Tugomba kubyitaho bitarateza ibindi bibazo. Hari igihe umuntu uvuga ngo
cyewe mbyibushye kuko nunze ntabwo bikuyeho ko warwara pressure kubera ko wunze, ntabwo bikuyeho ko warwara diyabete kubera ko wunze, kuko nyine ni indwara zuririra ku mubyibuho ukabije zititaye aho igihe byaziye n'aho byakomotse ushobora kurwara. Niyo mpamvu rero ni byiza kubikora umuntu atararwara. Kandi ikindi ziriya ndwara ni silent killer, nta kimenyetso ugira mbere yabyo ngo bikubwiye ati ugeze rero mu biro 80 witonde ushobora kuzarwara. Ntacyo bikubwira, uba wumva nta kibazo, uba wumva ari nta kibazo rwose, unameze neza. Ngende souple numva nta kibazo. Niyo wakizaho igipimo babona biri normal, bafata isukari bagabona biri normal, bazajya kubona ko byarenze normal kuri stage yawe. Umubiri urabanza ukarwana kugira ngo ugume uri muri normal. Ariko nyuma y'igihe unaniriwe bihita bizira rimwe. Rero nabashishikariza kwita ku biro byabo, kwita ku mirire yabo hakiri kare, bagifite ubuzima bwiza, bakifite imyaka itararengerana, bataragera mu myaka yo kurwara cyangwa. Urakoze kandi ndibaza yuko mu by'ukuri ibi bintu niba bikurikiza uko byagenda kose ibiro bizagabanuka. Kandi nyine wa mugani tunirinde izo ndwara zitwica buhoro buhoro kandi umuntu yari afite ubushobozi. Ngewe urimo urabisobanura nahoze mbikubwira kare mbere yuko tutangira ikiganiro, ntirimo kubisobanura gutya mba numva byoroshye, mba numva nyine ndikwaza kubera iki nyine bitunanira. Mu by'ukuri nibaza yuko buri muntu wese ashyizemo ubushake, ntabwo babujije abantu kurya, nta nubwo mubuza kurya ibiryoshye, ahubwo uramwigisha uko agomba kubirya neza. Nimba ari iyo nkoko, nimba ari tuvugishije ukuri wa mugani uriye inkoko, apana inkoko yose, abantu barya inkoko yose namwe no merci. Uriye wa mugani iyo nkoko ugashyiraho imboga ku ruhande zitogosheje zidakaranze, iyo nkoko niba ikaranze wenda n'ibindi birayi ku ruhande cyangwa iki, umuntu ntaba ariye neza. Kandi biri buze kuza kukugirira umumaro, bikagirira umumaro n'umwana urimo konsa cyangwa se umwana utwite. Reka ngushimire cyane. Ariko mbere ko dutandukana, hari abantu bifuza kugenda bakurikira, urumva ngewe iki kiba kiganiro kimwe tudukoranye, ariko wenda hari abandi bakeneye kumenya imirire mu buryo burambuye. Ufite urubuga cyangwa se channel ubicishaho, wayisobanurira abantu kugira ngo ndibuze nanjye no kuza kwipiningaho, ariko banabibabwira. Ushaka ibiganiro birenze iki ngiki, hari ibyo twavuze, uburyo bwo kugabanya ibiro kandi wonsa, hari abatubaza ibiryo byo guheraho umwana, nahera kuki, mbega ibigendanye n'imirire uretse wenda n'abatwite n'abonsa ndetse n'ibindi, bashobora kubisanga ku rubuga rwanjye. Channel yanjye yitwa Nutritionist Leah. Gusa dukomeje kubabwira ko igiye guhindurirwa amazina vuba, ikaba Nutri-Med Plus, kugira ngo tuzagume kubaha byinshi birenze ngewe ibyo mfite. Kuko twabonye ko abanyarwanda bakeneye kumenya byinshi mu bigendanye n'ubuzima, turacyafite nyine akagapu kaburamo, kandi hari abantu benshi bashobora kutwigisha tukunguka. Yego niko yitwa. Ikindi bashobora no kuza bakeneye ubufasha bw'umwihariko ku bintu byinshi bitandukanye bifite ahantu bihurira n'imirire, yaba kuri ababonsa, abatwite, tukabajya en detail ku muntu ku giti cye, dukurikije ibyo abasha kubona n'ibindi bibazo ashobora kuba afite. Dukorera Kimironko hafi na Simba muri Nutri-Med Plus. Ushobora no kuduhamagara ugafata rendez-vous, ubundi ukaza tukakuvura, tukakugira inama zigendanye n'imirire. Waduhamagara kuri 0788940474. Ndibuze no kuza kuyishyiraho. Yego. Ndibuze kuza gupininga chaîne ya Leah na nimero ze, ndibuze kuza kuzishyiraho ku buryo uramutse umukeneye mu buryo bwihariye bw'umwihariko, kuko nibaze ko n'undi kuza kureba by'umwihariko nibyo bifashije cyane kurusha kubyumvira wenda gutya muri rusange. Muzaze mu murebe rero, abagira inama
mureke tubungabunga ubuzima nta kiburuta Yego. rero urakoze cyane murakoze namwe wakoze cyane ku mwanya waduhaye wakoze ku bisobanuro uduhaye no ku musanzu wawe utanze mu kugira ngo twubake ubuzima bw'abantu asante urakoze bayi